Yambaye rinete mu ijoro. Uyu mukomera amashyi, niwe muhungu wenyine usasa. Umuha amashyi. Umutipe arabyuka agakora akavidewo pa. Ariko kiriya biriya biringiti bigeze kuri angahe? Wabona igitanda, uzi ukuntu ibitanda byawe abakobwa babikunda se? Ariko wabona ari ifoto sha. Nzaze se. Reka twakire Papa Gigi. Ladies and gentlemen, put your hands together for Papa Gigi. Amashyi menshi cyane kuri nanjye avuga ngo kuri Suwejo. Yeah, them they call me, I got the body boy shot, a cooler believer, champion, most conqueror folly. The teacher, the preacher, boom buckler, boom fire. I love life I live life I love. Tabagwe boy, boom buckler. Mwiriza, muza mwiriza. Godfather, boom buckler. Inyogoye, inyogoye, yola. Buretse, buretse, nzoga ejo, nje kureba icana canje mu senta. Boom buckler, yane mudekomu yago. Sasa mujya mubona uburyo abana b'abakire n'abakene baratandukanye bya hatari. Akenshi ugendeye nk'ahantu biga, uba usanga nyine bitandukanye. Usanga umwana w'umukire nta stress aba afite, aba yaririye ku gihe, yakarabiye ku gihe, bamuhekeye ku gihe, ureba nyine ari class. Man, niyo bamubajije ikibazo agisubiza yihuse kuko aba ameze neza fresh. Urugero ukajya kumva King, imodoka eshanu uteranyijeho ikamyo ebyiri biba bingahe? Teacher, teacher, ziba imodoka 7. Wow, wonderful student. Sasa agaruka ku munyeshuri w'umukene. Abana bo mu bakene uba usanga stress afite ku myaka 3 ubugira ngo yateye inda. Ukajya kumva harya, ariko hano hari izina ry'umukene nabonye mwana barya inyonza. Ufashe imineke 5 ugateranya indi 5 wabona ingahe? Ukumva cyabarya inyonza na confidence. Narya 8 ngasigaza 2. Noneho buriya abana b'abakire n'abakene biba bitandukanye, cyangwa se ushobora kubona experience bitewe n'ahantu wakuriye. Umwana wakuze wenda mama wari umu DJ, mushobora guca nko hantu bari gucuranga indirimbo ukumva arakubwiye ngo indirimbo iri muri audio tune ya kangahe, wayikurikirana n'indirimbo ya DJ Pass igihe uri umu DJ, ukumva nyine afite experience yo kuba yaba umu DJ. Umwana warezwe n'umusirikare cyangwa se vieux wiwe ari nk'umukomando, uba usanga nawe ahita afite iyo confidence. Muri gukina game yo kurasana kumva arakubwiye ati ni Kalachnikov irasa mu birometero 3, wibeshye ugafata ku mbarutso ushobora kurasa abantu butunguranye. Sasa hano mfite mushuti wanjye, nyihangane ko ngiye kubivuga, mama we nawe ni indaya, nawe afite experience ku buryo twaciye muri quartier yumva urusaku rw'umugore numva barambwiye ngako ni akanyuma. The trainer, ndagufana bya hatari, mujende wambara neza agateka sha. Ako ujya hanze ujya ngo n'ibitunguru. Melissa, ndagukunda bya hatari. Twanavukiye rimwe, yavutse ku 12 nibwo nanjye navutse. Sasa mujya mubona zino Sofia zifotora ikinyabiziga kigaca gahita gifotora. Njya nibaza ziramutse zifotora nk'abakobwa bambaye nabi. Umukobwa yaca wenda yambaye akamini gahita imwandikira veni. Hari abantu zageze zirenganya. Urugero nka Sophie, nka Melissa ashobora kuzajya yandikirwa mu bagabo batwite. Ako Melissa ngenda mufana bya hatari. Happy birthday, nongere mbisubiremo. Isimbi, ndagukunda bya hatari. Ngiye mbivugiye hano, umutima wanjye urafunguye, uzaza ujyemo, sibyo? Mwana ni mwiza bya hatari. Wenda ninzajya mvuga ibidasekeje jya useka, kuko iyo usetse mba numva natwitse. Ni ukuri simbabeshye, iyo asetse mubonamo ndimbati. Franco, njye sinkubeshye, iyo mbonye Franco Mu mutwe we mbonamo icyerekezo cy'ejo hazaza, mbyibonamo. Sasa muri ino minsi urabona ukuntu ibintu bigoranye, ku buryo ntiwapfa kumenya ngo umukobwa ukuze ni uwuhe, ushaka umukinnyi mutoya cyangwa se kumuzamura ntiwapfa kubimenya bitewe n'ukuntu bihinduranye. Kandi buriya hari système nziza iba ku kinyabiziga. Buriya ikinyabiziga iyo ari gikuru ukimenyera kuri plaque. Njya nibaza nk'iyo système yo bayizana ku bantu. Niba Mutesi Jolly tuzi ko ari mukuru, yambare RAA 00-1, biretse kutuyobya. Noneho hari ikintu bita mutation ku kinyabiziga, usanga nyine umuntu niba afite plaque ikuze arajuriye, bamuhaye plaque ntoya; niba afite plaque ntoya arajuriye, bamuhaye nini. Ibyo byazajya biba nko ku bakobwa. Umukobwa niwe iyo ari mukuru mubwiye ko ari mukuru murashwana, iyo ari muto wamwita umwana mugashwana. Icyo gihe n'ahandi waba uri kugenda mu nzira ugakubitana na DJ Brian yambaye plaque y'umwana we, noneho man ibyo nta n'ikibazo byagutera. Ariko ibaze kuba uri kujya ku isoko ugaca kuri Mama Sava yambaye sans plaque. Plaque y'uruhinja wayambaye gute? Noneho man buriya abatahira nibo bantu bashobora kugukiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitewe n'imvugo yawe. Urugero, bagusanze baguhohotera, muri ya mvugo yawe ngo mumureke uyu mwana ni imfura yampaye inka, ni ingenzi mu rubyiruko, ni mumuhohotera muzicuza bambewe. Man mugahita mugira ikigongwe, mugahita mumubabarira. Sasa ejo bundi oncle wanjye yari ari gushinzwa icyaha cyo gufata ku ngufu, ari mu rukiko. Hari hasigaye umuntu umwe ushobora kugutabara, yavuga ibyiza bakamurekura, yavuga ibibi bye bagahita bamukatira. Haje umutahira yari yarambuye mu bukwe, muri ya mvugo yabo nk'ibisanzwe, numva araje: "Ayiwe, baragufunze, uwamukubise umutego, amajipo hejuru, rompa urarompeka, nibagufunga kaburinka." Murakoze, wahita bapagigide bari man.